iyi ndwara rero jihad na regisi uratubaze iki virus de Marburg iyi ndwara kintu cya mbere se cyumvikana so kwirinda gusomana cyane no gusambana ande kwibaza abashiki bacu baraza kubaho bate ahubwo se bakuru banyu nabarumuna banyu oya bari abakuru umwuga babikora nk'umwuga ariko dufite n'abahungu bicuruza business igiye gufunga nibiseka ariko shop ya home eh shop ya home amangazine ari mu manegeka ni ukuri kw'Imana ariko abanyarwanda abanyarwanda kazi turasabwa kwirinda pe abantu bamaze kubikenda bitabye Imana kandi ni benshi abantu cyenda ni benshi eh kuko ubu ngubu ministeri y'ubuzima yahagaritse gusura abarwayi gusura abarwayi kwa muganga nabapfuye nabapfuye nta kiriyo kiri kuba ntacyo ngo bari gushingurwa nta kiriyo kiri kuba n'abantu 50 RBC n'iri kubishingurira ni RBC iri kubishingurira ejo narebye umuhango wo gushingurira ariko hari ikintu natekereje hari ikintu natekereje nubwo RBC iri gupima aba ba hafi bakurikirane abanduje abaganga babirimo kuko RBC ifite abantu RBC yamaze gufata deja abantu basaga 300 kuba bafasha abantu basaga 300 nabahuye n'aba baganga nyuma ariko noneho aba baganga bo bandujwe nande n'abarwayi bahaguye nyine nibyo barimo baratracking reka bapfuye mbere n'abaganga abo baganga buretse gato wibuke ko batashye bakagera mu mazi buretse gato nyine nibo bari kureba aba baganga kugira ngo indwara nabo bayandure bayandujwe n'abarwayi kandi bapfuye mbere yuko bo bandu none se bapfuye bazatracking abo bahuye gute nabo kandi barapfuye oya oya nuko uvuga ngo buretse nimba jewe jihad ndi umurwayi yego kaba nararwariye ku bitaro ukoraho yego noneho ukaba waranduye wowe urapfuye yego noneho kuba upfuye bakurikiranye abo mwahuye mbere nyuma yuko yego cyangwa mbere yuko upfa ariko nibarebye abahuye nange mbere yuko nkwanduza abo nyine biragoye kubakurikirana bagakwiriye kubakurikirana kubera yuko baratwanduza RBC ubugirango hari umuntu uri kuryama muri RBCM abo bantu nabo ubwabo ni biri reporting bavuga ati uyu muntu namenye ko iki cyorezo yaragifite ubusigaye aho ndi hose ngumva ndi ntasinziriye ko ibi bintu hari n'igihe biba bigoranye ubushobora kwibuka nk'abantu bose mwahuye mu minsi itatu uwo ukimara kugoranya se umuntu mwahuye ujya aba bantu bose mwahuye mu minsi itatu wabibuka umubwire umenye ko iyi ndwara igizuru oya gye ntabibuka iminsi itatu gusa cyane abantu mwahuye bose mu minsi itatu abantu wahuye nabo muri weekend kuno bangana ubu naririnze weekend umuntu tukiramo weekend wiyibaramo weekend wiyibaramo ejo wahuye n'abantu bangana iki bake dufate muri weekend gusa reka dufate ku cyumweru ejo nawe n'abantu dukorana gusa ni wowe bitanaha iyi ndwara ituma ntaha ntazerera cyangwa ubusenge suhuzanya ni ukugupepera gutya ni ugusuhuzanya nka cya gikecuru kigeze gupfa harya wa umwamikazi yapfuye avuga ngo aratanga nawe ni nk'umwami Elizabeth buri mureba kera atari yatanga uko babivuga nubwo cyari gikecuru na mbere yagiraga atya ntago ntawamukoraga yabaga ari gutanga ikintu bita umugisha keretse ahubwo aho nibutse umuntu wari ugiye ngo kumusambanya ngo yazengurutse mu nzu ye ngo aragenda ngo ageze ngo yumve ibintu ngo tanga ngo nk'imbeba ko yiwe ngo yinzi ko nta bintu ngo ageze cyangwa abantu ngo akugeza aho wa mujene witwa Diamine dada nawe ngo yigeze kumwandikira akaba ari uwamusaba urukundo ahambwe ati ariko ngiwe waretse nka kurongora nka umwami wa Scotland ku ngimba numva mufite ikibatsi cy'amarangamutima giterera mu musoko ngo yakurikiranye amateka ye ngo uriya wica akica n'isazi kandi hari igihe ibikuru kubireka bikagenda abareba nk'abibwira abaturage kandi muraza kutwangira kuri 0788 2434 93 muduhe ibitekerezo byanyu